Mu matungo yose yororerwa mu rugo, ingurube niryo tungo ribyaza umusaruro utubutse ibyo iba yariye kurusha ayandi matungo, kubera ko ukirya niko yiyongera ibiro byinshi kandi vuba. Ni ukuvuga ko ibiryo byose iriye biyiyoboka. Ingurube irya ibiryo byose iyihaye: ibisigazwa byo mu gikoni, ibiryo bikomoka ku byatsi, ibituruka ku mavuta, ku miceri, ku masukari, ku bworozi bw'amafi, kandi bikayigirira akamaro. Ibyo bishobora kuzuzwa n'inyama, ibyatsi, ibinyampeke n'imbuto. Ingurube imwe n'ibibwana byayo bishobora kugera ku musaruro munini ku mwaka iyo ari ubwoko bwiza kandi zigaburirwa neza. Ingurube ishobora gutanga ibiro by'inyama bingana n'1600 ku mwaka. Amoko y'ingurube yororerwa mu Rwanda. Ubwoko bw'ingurube nyarwanda. Ingurube nyarwanda igira uruhu rw'umukara, rimwe na rimwe uvanzemo n'amabara y'umweru. Agahanga ni kagufi, ikinwa ni kirekire, amatwi ni mato, akaba yemye cyangwa aryamye, ariko ntatendera. Uruti rwayo ni ruto, amaguru ni maremare kandi afite umubyimba muto. Ubu bwoko burwanya indwara, bwihanganira ubushyuhe, bwemera indyo iyo ari yo yose. Ubu bwoko bw'ingurube bubwagura hagati y'ibibwana 8 cyangwa 10, bubwagura kabiri mu mwaka. Urubyaro rwa mbere ruboneka ingurube ifite umwaka umwe n'igice cyangwa imyaka 2. Iyo ngurube ikura buhoro, igira ibiro 120 yujuje umwaka umwe n'igice. Inenge yayo yindi ni uko iyo ikuze igira ibinure byinshi, bigatuma umusaruro wayo ugabanuka, nayo igata agaciro. Ubwoko bw'ingurube zifite ibara ryera. Ubwo bwoko bufite uruhu rwera, agahanga kanini gacuritse, ikinwa kinini, amatwi manini kandi ahagaze. Bufite umubiri munini ugizwe n'inyama nyinshi, amaguru yabwo ni manini kuko agizwe n'inyama nyinshi. Ubwo bwoko bugaragaza kurwanya indwara, ariko bugasaba kugaburirwa neza cyane. Ubwo bwoko bw'ingurube bubwagura hagati y'ibibwana 10 kugeza kuri 12 kabiri mu mwaka. Iyo ngurube ibwagura bwa mbere ifite amezi 12, ikura vuba, igira ibiro 70 ku mezi 5, itanga umusaruro w'inyama mwiza cyane, ariko ikenera isuku no kugaburirwa neza cyane. Ubwoko bwitwa Landrace nabwo bufite uruhu rwera, agahanga karekare kandi kabyimbye, amatwi manini atendera, umubiri wayo ni muremure ugereranyije n'ingurube y'ibara ryera. Ubwo bwoko ntibufite ubushobozi buhagije bwo kurwanya indwara, ariko umusaruro wawo ni mwiza cyane kurusha n'uw'ingurube y'ibara ryera. Umubiri w'iyo ngurube ni muremure, haba mu butambike.